bantu badukurikiye kuri Matalu TV show bari hirya no hino binangiye imitima cyangwa se bakira aho ngaho bagifitanye inzika na bagenzi babo ku mpamvu runaka zitandukanye nihe message wababwira nje kintu nababwira gusa inzika ntagari nziza sometimes wenda ushobora kuyigira bitari ngombwa umuntu akagukomeretsa byibuze ukamurakarira yes ariko ntukageze amasaha 25 urakaye byibuze ujye ugerageza kubabarira yego turi abantu buri mwese ararakara ariko ujye ugerageza kubabarira ubabarire ubikuye ku mutima kuko anytime ushobora kuba umuntu tuvuga akanya turi kuvugana mukanya nagera imbere imodoka ikankubita deja twari dufitanye ya nkava ku bintu kandi twari dufitanye bifu ukabura nuko wansaba n'imbabazi byarangiye gusa uyu mwaka wenda tuvuge wabaye wa mabifu ku bantu niko navuga wenda nta utaragize ikibazo cyangwa se wenda ngo agire ni wenda bamwe warabahiriye ariko sometimes hari giye wabarakosanyije n'abantu ariko uyu mwaka ni navuga wakabaye wakemuramo ibyawe byose wenda nimba waragize ibibi byinshi muri uyu mwaka kinjira mu mwaka umeze neza inzika ukayira ukayikuramo n'ubundi kugira inzika mugenzi wawe usibye kwibabariza umutima n'ubundi nta kindi bikongereraho twese turi abantu umuntu ararakara ariko bigomba kurangira kintu nababwira cyo byose bigomba kurangira muri uyu mwaka ikibazo waba ufitanye nawe ukakirangiza kabisa byose kinjira mu ndi mwaka umeze neza ibibazo byose byarangiye nicyo numva nge nakwifuriza abantu bose bakurikiye Matalu TV show ibibazo byose inzika byose bakabirambika ahubwo umuntu agatangira umwaka mushyashya ubundi tugakomeza nya ingamba cyashya mu rundi mwaka dutangiye harabura bakunzi ba Matalu TV show nge ni teacher Jibe ndagarutse murambo nako ndi kucyangwe kabisa ndaje narimba kumbuye mwarimo nkumbuye abantu bacu aho muri turabashuje bose mwese mu migabane itandukanye duhereye ku mugabane tuvukamo Afrika cyane cyane ariho dufite abakunzi ari nabo batukurikira cyane kandi badusharinga mwumve ko turi kumwe namwe hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Asia Europe Canada mwese turabashuje kabisa ntawe dusize turaje ndi kumwe n'umutonto ndi kumwe n'umukapo ndi kumwe n'umutaramu hano ukeye uri ku cyangwe ngira ngo abibwire hanyuma guys mudukurikiye ababyeyi bacu bashiki bacu barumuna bacu aho muri mwese abakapo twiganye abakapo nigishije abakapo twakoranye akazi gatandukanye mwese mbateye biga guys mukurikire tonto vitamin sawa salam ndabona okay nta kibazo mwese salam kabisa ya wambaye nkuri kurasa mwaka wa 2020 wa covid kurasa nitonze kabisa urebye nukukubita ibyaturanze wenda bibi mu mwaka washize tuje gutangira neza cyane ndabona urimo kabisa thank you so rero guys kuri Matalu TV show turababwira ngo dream big and be positive you guys mudukurikire ni ukuvuga ngo kuri Matalu TV show mu byo turwanya inzara turwanya icyaka ndizera ko neza wa muntu we urahuri ntiwumve ko nibicyaka cyakwishe humura ejo uzanywa wa muntu we ushonje humura uwiteka arimo arakureba ariko mwumve ko turi kumwe kandi ibyizere ari byose ariyo mpamvu kuri Matalu TV show dukora umuti mukurikire kuri Matalu TV show byose negereyo amaraso atanarukire nukwita kabisa ariko kuri Matalu TV show byose bikorwa muri gahunda
Yeah, umwaka wa 2020 tukaba turawinjiye tunawutangira wa COVID. Yeah, wa COVID. Ako uyu mwaka ntago waguteye ubwo. Uyu mwaka wa 2021 cyangwa se uturangiye. 2021 surawuze. Nibwo nibyo nangiye kuvuga ngo mbese unteye ubwo bantaragugeramo. Ahubwo wa 2020 niwe wanteye ubwo babyataye. Okay. Ariko nkeka ko turangije neza cyane. Ndabafata ikirahuri nkureme. Urakoze cyane. Yeah, ndashaka kukuremera ubundi tugatwika. Utaza kumbwira ngo washonje hanyuma se ngo kamiye ifuro. Ni ifuro kabisa. Ifuro. Okay. All right. Yep. Okay. So wagwa cheers. Byaba ari byo byiza nanjye nibyo nategereje. Kugira ngo mwaka tutangire neza. Guys, murabona ko muri aka kantu harimo intamiro. Harimo udu chocolate tumeze neza kabisa, harimo ama snacks. Kugira ngo ntago twanywa tutari kurya. Ya ntanzara tugira kabisa dukubite na snacks. Yeah. Ihuje ne? Ndashaka kukuremera tu. Nta kibazo rwose. Yes. Aho ni uburyohe. Okay. So bakwita nde? Nitwa Mupenzi. Mupenzi nkaba ntuye hano muri Dayton. Yes. Yeah, urebye nta bindi bishyashya ni Mupenzi. Na hirya rwose ntekereza ko ndi umuturanyi wawe. Abantu benshi wenda kubatanzi nitwa Mupenzi Kabayiza Jean Baptiste. All right. Ubundi nta kindi gicyashya kirenze aho ngaho, ni Mupenzi usanzwe to. Yeah, ni Mupenzi. Uri umuntu nyamuntu cyane rwose. Ujuje ibyangombwa. Okay. So, akazina kagatazirano. Ntabwo twabura muri sosiyete utuzina tubare twinshi cyane. Yes. Yeah. Yeah. None. Yeah, utuzina bakunda kunyita wenda kamwe nka Mavuta. Hey. Yeah. Utundi two nibanga. Ako Mavuta akenshi abantu benshi barinzeho. Yeah. Ku bantu tuganira cyane bababize. Ni kuvuga ngo naba abantu kazi ako kazina barakaze. Bamwe na bamwe tu. Ni izina ry'ibigwi Mavuta. Okay. Yeah. So utinjyeho banyita Mupenzi Jean Baptiste. Jean Baptiste Kabayiza. Okay, Kabayiza. Kandi ukazina kagatazirano bakaba banyita Mavuta. Ako nakatazirano abantu benshi bazi bakanziho hibigwi. Nibyo. So nagira ngo abakunzi ba Matalu TV show bari live muri iki kiganiro cyangwa se abazacyumva nyuma bashobora kwibaza bati Mupenzi ni muntu ki cyangwa se Mavuta, ese kuki afite karagatazirano ka Mavuta, ese bimeze gute? Hari ibyo utavuze wenda ndagira ngo uri kubyumva, niba utari kubisobanukirwa urambwira, ariko ntago wivuze neza, ntago abantu bakumenye ku mazina, ariko ntago bamenye ngo uri muntu ki. Yeah. Ndumva nta bintu biwenda bidasanzwe, ni Mupenzi. Ndavuga ndi umusore ntago ndubaka. Ya ndi ingaragu ahangaha. Urebye Mavuta ku bantu twabanye hakurya hariya, kwa kundi mu bwana bukina, wabona kwa kundi hari ukuntu mwakinaga nk'umupira wasanga nturushye, bakavuga se ni Mavuta uri gukoresha. Abona hari ukuntu kera wenda twatwaraga nk'amagare cyangwa se n'ibihwerahwere, urumva? Yeah. Noneho washyiramo Mavuta ukabona igihwerahwere cyacyo gitangiye kuma, noneho cyagenda cyakwihuta washyizemo Mavuta, bakavuga ati ewana ni sawa kabisa. Yeah. Rero hari ukuntu twakinaga akarere wenda na kubera ko n'ubusanzwe ni umupira w'amaguru rimwe na rimwe. Ya wa utaruha ntabwo nkunda kuruha cyane. Bakitavuga se uraha muntu ari gukoresha Mavuta cyangwa ni ibi ugasanga mbese bakayoberwa wenda
izindi mbaraga zivuye naho ako kazina kavuye ni kuvuga ngo nimba mbikapse neza bivuze ngo akatazirano kamavuta kavuye yuko urimo gutera karere ntago wapfaga kunanirwa ya ntabwo njyananirwa cyane okay so urakoze uti ndu musingo nabyumvise neza ya ndumusingo niko navuga kuko ntago nayi nubaka tu cyari umwe ntago ndabwa kabiri okay kuko kiri umwana urumva aya ndashaje kabisa ufite imyaka myinshi ariko nuko bitaragerwaho gusa ariko nibigerwaho nzakumenyesha na Matalu TV izabihari rwose cyangwa tuzakuremera oya kundemera umukobwa se cyangwa se kukuremera umuntu kazi aya umuntu wandishoboye kabisa burya ya ahubwo ikintu nshaka uzandemere Matalu yawe bihari nzabikora kumugaragara izuba riva muri aka kanya se tuvuge ngo muri abo bose ndahita mbyumva uracyari umusingo ni ukuvuga ngo uri passepartout ariko aka kanya ninde wakubita message ese mubadukurikiye niki watanga nihe message wahereza kuri abo bantu kazi gira uwuhereza uwusuhuza cyangwa se ugira icyo umwibwirira kuri uyu munsi wa 31 cyangwa se habura amasaha make ngo twinjire muri 2021 ya ku bantu kazi nkuko akomeje kubivuga mwese mbifurije umwaka mushya muhire urabakunda ndabakunda cyane bantu kazi barabakunda kabisa nibazabicishe irungu so Mavuta ngo rero njye nkunda utuzina tw'udutazira oya nta kibazo rwose nawe ndaza kuguha umwanya nawe ugira ibibazo bibiri cyangwa bitatu umbaza ibyo ushaka nanjye ndi tayari kuza kugusubiza ndagira ngo aka kanya twinjiye muri content ivuga iti umwaka 2020 n'umuntu muri rusange uko abantu babanye cyangwa se imibanire y'abantu muri 2020 twinjira muri 2021 so ese ufite imyaka ntashaka kuvuga imibare wayo urayizi wavuze kuri mukuru ibyo birahagije ese uwakubaza uti umuntu wamuvuga hiki ese iyo bakubwiye umuntu wumva iki njye kuntu numva umuntu ni mugari uko wambona aka kanya ntabwo ariko ushobora kumbona mu kandi kanya karibuze umuntu arahinduka nshobora kukwigiraho mwiza aka kanya mu kanya wandakaza bikaba bibi ugasanga kwa kundi mupenzi warunze ntabwo ariko mbonye icyo navuga wenda muri uyu mwaka wahise ugiye guhita urangira aka kanya ni amasegonda makeya kugira ngo twinjire mu wundi mwaka mushyashya uko navuga wenda ku giti cyanjye umwaka urangirane ni wenda n'ibibi twagize amashyari umutima mubi n'ibintu byinshi bibi twagize muri uyu mwaka yego harimo n'abagize ibyiza ako nkurikije njye ko nabibonye uyu mwaka ntabwo wampiriye nk'indi myaka yose ntabwo byagenze neza nk'uko nabyifuzaga nk'uko nari niteze 2020 nabonaga ari ibitangaza ariko deja nk'uko umuntu ari mugari abantu bakosanyije abantu bagize wenda ako bakosanyaho nanjye wenda tuvugeho nakoseye gakeya nkamuhemukira birangire tubaneho neza umwaka tutangire neza uyu mwaka tugiyemo rwose ubiwibitangaza kuruta uko twari twiteze 2020 njye nicyo nabwira buri muntu wese uteze Matalu TV show ikibi cyose yakoze cyangwa se n'ibyo yashakaga kureho ntabigereho ndazi neza ko azabigera mu mwaka utaha gushaka no gushobora ikibi cyose wagize uwo mwagiranye ikibazo ni aka kanya ko mwegera ukamubwira ikosa ryabayeho mukabiganira bikarangira gusa mbifuriza n'umwaka mushya muhire ibyagenze nabi muri uyu mwaka bizagenda neza niko mbifuriza none se ndakubaza ikibazo kimwe ndakubajije nti se umuntu niki ugerageje kumusobanura utanga n'urugero ko
ushobora kubona umuntu mu kandi kanyu ugasanga byahindutse waba warigeze uhemukirwa n'umuntu ese wowe mu gihe ntago mvuga muri uyu mwaka gusa ndavuga mu gihe cyawe kugeza ubu ngubu hari uwo waba warahemukiye cyangwa se waba hari abo waba warahemukiye cyangwa baguhemukiye ese bimeze bite ni ukuvuga ngo aho nibura niho hari butujyane neza kumva umuntu wari we noneho nkagaruka tugakomeza tujya imbere twihuta ya guhemuka ntago bibura muri societe ushobora kwicara akakanya utari witeguye guhemuka ukaza guhemuka ya ndi umuntu umwe wese ni umuntu yahemuka narabahemukiye benshi cyane nkagiye dushobora no kuganira tukaganira amagambo nkakuganiriza nabi nk'abandana guhemukiye byabayeho narabahemukiye bibaho ariko twakunda uganira ugasanga ukomerekeje umuntu mu magambo cyangwa se wenda umubwiye ni mu bindi ugasanga birahemutse tu urahemutse bitari ngombwa gusa byabayeho ariko ni bya bindi bibaho iyo uri umugabo umenya nuko ke muri kibazo bikarangira gusa ariko kugeza ubu nta kibazo mfitanye n'umuntu ariko biba byarabaye mu buzima bwahise bikarangira kandi bikarangira neza ubuse wabwira iki abantu badukurikiye cyangwa se bazumva iki kiganiro kuri Matalu TV show mu bo mwaba mwaragiranye akabaza kari ko kose muri aka kanya wababwira ndatekereza ko nta kibazo wenda icyo gihe nibyabe ndibirangira mukavugana nabi mukaganira nani hazibana zidakumanya amahembe twese turabana gusa icyo nzi cyo nuko nzi ko nabo nta kibazo dufitanye byarangiye urya munsi wenda tugirana nk'agakosa gakya tukaganira bikarangira ndatekereza ko ari nabo nshuti zanjye nta kibazo dufitanye kugeza ubu ahubwo umwaka mushya muhire kuri mwebwe twagiranye tubaze mu mwaka washize bikarangira neza cyane umwaka mushya muhire hanyuma se message wahereza inkumi wa Terese ukayikatira ese ahiri ibishimye ese wamubwira iki ni iyo message wahereza bene nkomo abantu uransigije kabisa guterita ntabwo na Terese ngo ntange inkumi ahubwo burya ni njye umuntu hari indobo nyinshi cyane okay kabisa buriya gutereta uratereta ukarya indobo ndabona abantu bari indobo nyinshi cyane byatari ahubwo abantu banteye indobo umwaka mushya muhire narakoze cyane nabonye undi okay so no nibyakoroha ngo bavuge amazina ariko muntu utera indobo itonde gutera indobo birababaza ejo nawe batazayi gutera gusa cyane cyane ko mu gihe turi kwinjiramo wirinde gutera indobo cyane ejo bitazarangira gutyo so ndakubaza ntise hanyuma kugeza ubu ngo nabaheba bagukoreye neza ushobora kuvuga uti ibyo bankoreye nanjye byaranyigishije haraho byankuye haraho byangejeje ndetse byambereye intwaro yo kugira ngo mu buzima bwanjye bwose cyangwa se muri future iyo ndi kujya ibi bintu bizambera icyitegererezo biragoye wenda guhita mvuga amazina gutya ntago muri make ntago mbaje amazina ndavuze ni ese nabaheba bagukoreye neza cyangwa se kanze mpindura ikibazo ni ibihe bintu abantu bagukoreye ku buryo byagukoze ku mutima bikakubera icyigisho cyangwa bikakubera urugero rwiza uvuga uti ibi nzabigenderaho kandi nanjye bizambera iki bizambera icyigisho cyo kugira ngo nanjye mbikorere abandi nkunda ya hari igihe umuntu niko navuga wenda nimba wenda numvise ikibazo neza hari igihe umuntu agukorera neza byibuze ukavuga ati nawe uzabikorera umuntu neza byatari hari igihe umuntu ajya gufasha ugeze muri ntuza muri situation imbi byatari ya abantu wenda ndi kuvuga bo barabizi hari umuntu cyangwa se nk'abantu barenze umuntu umwe bigeze bamfasha wenda ngeze ahantu habi cyane ya baramfasha nabo barabizi gusa mwarakoze cyane ndabashimira kandi ntabwo nteze kubibagira gusa nanjye hari icyo nabigiyeho nanjye nzafasha iyo ntafashe wenda nka family zanyu ariko nzafasha abandi
bameze nka Yeah ndagira ngo bakunzi ba Mataru TV show mudukurikiye muri live muri iki kiganiro cyangwa se bantu muzakurikira iki kiganiro nyuma no kuvuga ngo YouTube cyane cyane message dushaka gutanga kuri channel za Mataru TV show no kugira ngo ibyo tuvuga ibyo testimony dutanga harabo zikora ku mutima hari nabo yeah. izo messages zisigara kandi zizabafasha so no kuvuga ngo mavuta karame niba bitakugoye ntago nkubwiye ngo uvuge ibintu byose uko byakabaye abantu bagukoreye batandukanye kuko ibyo abantu bakorera umuntu abari byinshi abahaye umuntu service abari benshi ariko bitakugoye wadukuriramo akantu kamwe kabaye kingenzi kimwe umuntu yagukoreye ukavuga uti kabisa yutaza kuhaba byari binkomeranye coup de chapeau ahuri imana guha umugisha ariko ntabwo tuvuge wenda raha ngaha ni mu buzima busanzwe ndano hakurya tiki bahakurya ya njye mbyibuka rimwe hari umuntu nigeze njye ahantu bita kukabiye inda abantu barabize njye gushaka intuza ya indangamuntu ya indangamuntu ya wara no kuvuga ngo wara warashugurikaga washakaga ubunyarwanda bw'ubushugurikano ya nagiye gushugura hari gye nyine ujya gucanga canga bitewe den ugashaka amahesha yose tu ya nagiye kukabindi noneho ewana amafaranga baranciranye byatari nagiye kudeklara ku irembo maze kudeklara ku irembo ngiye ngiyeyo sinza kanura nibagiwe nibagiye receipt sinzi ko nageze kwa sister receipt urabona ku ntuza nyine ku irembo ragenda ukadeklara ngiye gufatira ikira cyangombwa ragenda ukadeklara kwa tayiranga muntu ubu basigaye bedeklara ku intuza ku irembo noneho ngenda ndeklara nenca kanyine iranga muntu to noneho ngiye kudeklara receipt nyibagirwa kwa sister hano narindi yatangiye kukabindi ngezeyo kugira ngo bayimpereze bahita bansaba receipt receipt mba ndayibuze kugira nyibone ikintu cyako nakoze ntayibagiwe amafaranga yanciranye ntabwo nari buhamagare sister nyohereza amafaranga nayo yampaye yari retour kugenda kugaruka bazi ngo tap and go yes bira bya KBS ni ikarita ukozaho yari yamaze kunshirana mushuti wanjye wenda nawe bamwita mupenzi niyo namuvuga nta kibazo ya arakavuga ya baga ikigari hariya ndamwakora njye ati man bigenze gutya na gutya na gutya nkubitira igihumbi kuri mobile money ntege nisa nkubita gahumbi uwo munsi byaramfashije bituma nyibona n'utwo nari ngiye gukina mpita ntubona ahubwo saguye naho nari ntasagura no ya ibyo byo kuvanga igihumbi yasa nkubita ibihumbi bitatu yes shabita binshimisha ndagenda ikibazo kiba kirarangiye ntago ko kantu nteze ukibagira ni twinshi ariko ako kantu kankuze ku mutima kabisa bituma mbona service byihuse bitabirangira kandi birangira ese ese mupenzi uzahari ese ura muracyavugana ese kugeza ubu ngubu waba waributse kumushimira ya turavugana umunsi kundi wenda urabona hakurya amamega biba bigoye ariko turaganira cyane numufamili ariko sometime nyine family ntago ariko wiyumva mu muntu niyo mwamufitiye mupfana ariko hari igihe tuyumva mu muntu yes ya turavugana mba nzahari aba hakurya aho naturutse ya aho waturutse mbese ni ntago wigeze tubwira kibuye se kibuye mu nkambi ya Kiziba okay ya niho aherereye ariko deja nyine yigaga ikaminuza I Kigali tu muri bya dafe yes ya aza kwirangiza ubu ngubu nyine kwa ko yagize umugore yarashatse afite urugo ubu yasubiye nyine mu nkambi ariko den afite akazi hanze tu okay ya so ya turihuta ntago ikiganiro dufitanye uyu munsi kiri bube ikiganiro kinini cyangwa se kirambuye cyane ndumva tusa nkaho dusigaje akanya gato tugahita dushyiraho akadomo uyu ni umwaka wa 2020 cyangwa se 2020 dusa nkaho turi kuyibarira ku ntoki cyangwa turi kubura amasaha make ngo tuwusoze twinjire mu wundi mwaka mushyashya uyu mwaka mu ncamake mu magambo ahinnye cyane wawushushanya ute ni umwaka
wagereranya wawugereranya ute n'indi myaka yindi twaye twamaze apana uwo tugiye kujyamo ahubwo wahuza gute n'indi myaka mu ncama ya 2020 no mwaka watunguranye kuko ubundi twawe witezemo ibyiza byinshi ni harya 2020 cyari kitegerezo cy'abanyarwanda ya cyari kitango bashutinga kira kitegerezo warukira umutinejo naguzi icyo byari bisobanuye ku banyarwanda ntago nzi cyo cyari bisobanuye gusa nuko numvaga kera nge 2020 numvaga mbese ntazanageza yo cyangwa se niyo nanageza yo nkumva nzaba mfite ibintu bikomeye kabisa ndo umuntu kazi yes ya numvaga mbese byari ibintu bidasanzwe muri 2020 ako kuko byabaye ibintu bidasanzwe kuko ngiye kuko narabitekerezaga yes uno mwaka wahambire mu bibyatari yeah ntago nawugiranye n'indi myaka nahombye byinshi muri uyu mwaka wakubereye mubi aka kanya uri muri US yeah sinzi nuvuga bibi ikigereranyo cy'amafaranga wa savingaga cyaragabanyutse ese imodoka watwaraga ntago wakomeje kuyitwara bimeze mu ncama impamvu mvuga ko ari mubi indi myaka yego navuga ngo yabaye myiza kuruta uko wenda uyu mwaka wambereye uko nari nkwiteze kuba wambera mwiza impamvu mvuga ko yabaye mubi kuri njyewe ntago ari kuvuga ngo imodoka wenda yarapfuye cyangwa ntago ari kuvuga ngo wenda amafaranga ninjizaga ntago nayinjije byose byakomeje kugenda ariko ikintu cyabaye kibi byatari nuko nabuzemo inshuti yanjye byatari nabuzemo inshuti yanjye ikomeye numvaga ibiri ku mutima wanjye mbese byatari twahoranaga umunsi ku wundi niyo mpamvu mvuga ngo uyu mwaka uko nawitegaga ntago ariko byagenze niyo mpamvu mvuga ngo wambereye mubi watumye ko mburamo inshuti yanjye yamagara yambaga hafi cyane niyo mpamvu icyo muri aka kanya wenda nakwihanganisha pole sana mu by'ukuri ni umwaka watwaye abantu benshi n'ubu ngubu urinze wagera kuri bantu badukurikiye kuri Matalu TV show bari hirya no hino binangiye imitima cyangwa se bakira aho ngaho bagifitanye inzika na bagenzi babo ku mpamvu runaka zitandukanye nihe message wababwira nje kintu nababwira gusa inzika ntagari nziza sometimes wenda ushobora kuyigira bitari ngombwa umuntu akagukomeretsa byibuze ukamurakarira yes ariko ntukageze amasaha 25 urakaye byibuze ujye ugerageza kubabarira yego turi abantu buri mwese ararakara ariko ujye ugerageza kubabarira ubabarire ubikuye ku mutima kuko anytime ushobora kuba umuntu tuvuga akanya turi kuvugana mukanya nagera imbere imodoka ikankubita deja twari dufitanye ya nkava ku bintu kandi twari dufitanye bifu ukabura nuko wansaba n'imbabazi byarangiye gusa uyu mwaka wenda tuvuge wabaye wa mabifu ku bantu niko navuga wenda nta utaragize ikibazo cyangwa se wenda ngo agire ni wenda bamwe warabahiriye ariko sometimes hari igihe waba warakosanyije n'abantu ariko uyu mwaka ni navuga wakabaye wakemuramo ibyawe byose wenda nimba waragize ibibi byinshi muri uyu mwaka kinjira mu mwaka umeze neza inzika ukayira ukayikuramo n'ubundi kugira inzika mugenzi wawe usibye kwibabariza umutima n'ubundi nta kindi bikongereraho twese turi abantu umuntu ararakara ariko bigomba kurangira ikintu nababwira cyo byose bigomba kurangira muri uyu mwaka ikibazo waba ufitanye nawe ukakirangiza kabisa byose kinjira mu ndi mwaka umeze neza ibibazo byose byarangiye nicyo numva nge nakwifuriza abantu bose bakurikiye Matalu TV show ibibazo byose inzika byose bakabirambika ahubwo umuntu agatangira umwaka mushyashya ubundi tugakomeza nya ingamba nshyashya mu wundi mwaka dutangiye harabura tariki benshi bakigenda so muri aka kanya aba segonda ngo tugeremo ya ikibazo cya nyuma tunasoza ishyari inzika ishari inzika n'ubugome bintandukanyirize ubundi dusoze ishari inzika ubugome yes ishari nge uko mbyumva ku giti cyanjye buri muntu afite uko abyumva ishari nshobora kubona agize ku kintu runaka nkumva ngize ishari ryo kukigeraho yeah
ariko uko mbyumva bakuru babivuga bashaka kugira ngo hari cyari ryizanira ibi ntago mbiza ariko uko mbitekereza birashoboka uko byumva ya birashoboka hari gihe ushobora kubona umuntu ageze kukiza aho kugira ngo ushobore umwifurize ngo akomeza atera imbere ahubwo ukagira umutima mubi ukumva iryo cyari ahubwo yahomba nibyo ari kugeraho yes iryo niko numva ni cyari ribi niko kugita cyanye mbyumva yes icyari ryiza rero sase nkuburya umuntu ateye imbere ukumva nawe ushaka kukigeraho utamugomye icyafite tukavuga ati niba afite imodoka nziza igura 15,000 nanye nshaka kuyigeraho ariko utifuze ko akora accident ngo ayihombe nawe ushaka kuyigeraho kandi nawe ndakayikomezanya numva ko iryo na buryo ari shari ryiza kuko ufite igitekerezo cyo kurigeraho ariko udashaka kumuhombya yes noneho ubugome njye ko mbyumva tena ubugome niba navuga ngo ni icyaha karemano ubundi ubugome nta muntu ujye ugira ubugome gutya ngo aka kanya ngo mutenze nkubwira ubugome ntari nsanzwe ngafite ku mutima ushaka ubugome navuga ni nk'icyaha ni nk'umutima w'umuntu avukana akagira ubugome ni nk'icyaha mbese kidahinduka yes razi ko kamera ipfa umuntu yapfuye yes nge ntekereza ko ari bwo bugome umuntu agira yeah ya aba yararemanywa bidashobora guhinduka bavuze ishyari ubugome inzika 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 rero ushobora kugirira umuntu inzika bitewe n'ibyo yagukoreye yeah nibo nkore ikintu kibi nkakabika ku mutima tu numva bijya guhura n'ubugome ariko bitandukanye mu gakeya kuko wa muntu wakugiriye inzika niba tuvuge nk'ubu ngubu umpemukiye ukambira nabi ndabibika utatwazaganira nkakwishyura nabi iyo ni inzika ishingiye ko nubwo bugome bwawo bitse mu mutima wawe ya iyo nzika n'igihe umuntu akubwira nabi cyangwa se akaguye mukira nawe ukabika ku mutima ukazamwishyura buta iyo nzika urakabika mu mutima wawe iyo nzika so birashoboka se ko wagira inzika utari umugome ese umuntu birashoboka ko wagira inzika utari umugome ntabwo bishoboka niko mbyumva inzika ni ubugome ya inzika n'ubugome uvuga ngo nimba mbyumvise neza cyangwa se abakunzi ba Matalu TV show badukurikiye cyangwa se bazumva iki kiganiro haraho ubugome n'inzika bihuriye hafi cyane so gira ikintu kimwe ubwira uri wese ufite inzika cyangwa se ufite ubugome cyangwa umunyeshyari umucamake message wabahereza nge message natanga nje mbonye ukuntu buri mwe wese ukuntu abateye ni nako dutandukanye mu mitekerereze niba ubona umuntu ageze ku kintu mwifurize ngo amahirwe masa yes nubona ari cyiza nawe ugira intambwe kugira ngo ukigereho ukore cyane kugira ngo ukigereho nushaka unamurushe yes ubugome usibye kuba bwakwangiriza umutima cyangwa bukabutuma wakwica umuntu niho umuntu ava yishye undi yes nta kindi bwakugezaho inzika ubugome ahubwo haranira ngo utere imbere icyo umuntu agezeho nawe ukigereho nushaka unamurushe ariko ntumugirire ishyari kuko ishyari niryo rituma wagira ubwo bugome bwo kujya kumugirira nabi ahubwo haranira ngo icyo yagezeho nawe ukigereho nibinarimba umurenge ahubwo nawe aza kubaza ngo se kunaherutse uri hasi yanjye byagenze bite ko wandushije wakoze iki numvaga rero ibyo byabaho ishyari rikavaho ubugome bukavaho yego turi abantu ariko wabyirengagiza niko navuga nubwo kamera ipfa umuntu yapfuye ariko ntugambirire nabi ahubwo gambira gukora neza nubwo byanga ariko umuntu agerageze byose no kugerageza asigaye icyo umuntu atekereza azakigeraho ya dusoza bwa nyuma nakahe gashya kakuranze cyangwa se nakaye kagakoryo katari kabi ntabwo mvuga ikintu kibi cyakubayeho ahubwo akantu kagakoryo kakubayeho kuko twese twarakuze turabyiruka tuba aba teenager dukora udutendo dutandukanye nakaye gatendo wibuka naho uri wenyine wicaye cyangwa uryamye ugaseka cyangwa ukavuga ati aka kambere yagashya dusose ya njagashya kambayeho kabisa nkigera muri Amerika ntangiye guseka narako karanashikije byataye wenda sinzi nge byaranantangaje nibajya bavuga ngo umuntu ni umuturage n'ushaka kujya ubyemera nge muri ETN tariki 10 nibwo nari ngeze muri Amerika naraje
hari nko kwa kane kwa gatano ndabyuka ngo ngiye muri douche mfungura amazi icyo gihe nari nasohoye muri Florida mfunguye amazi ukubitira amazi ashyushye byatari ndi muri douche ibana rankubitaranyutsa byatari shaka gukubita makonje biranga ahubwo kayashyushye byatari noneho amazi agera igihe yuzura urabona kiriya kiboro twogeraho niba navuga ni igisinga isimbizwa bakunda kubonera vabo kanze mvuge gutyo yes kiruzura cyakibose ko kiruzura byatari amazi ashyushye byatari agera hejuru uri sinoze nyine nese mvamo ndi guhunga amazi ashyushye sinoze amazi arakomeza arazamuka sinzi ngo kumanura kuzamura ngo wenda n'amazi aramanuka aruzura rwa boro noneho biraza bigera biratemba kuri flow byatari noneho dore icyo nkora nari ndi mu nzu ngenyine nta muturanyi nari nturanyi n'abazungu aho hakurya iranca nawe utara wenda nawe utarasuhuza ninjiye mu nzu gusa munsi wa kabiri nibwo byambayeho noneho mpamagara kesi wa kawanjye kuri phone se cyangwa kuri telefone yari yampaye telefone yes bya cyacyongereza naka kandi gake umuntu abazi karagi karagi uraham ya ndagiyana bati probleme probleme oh my god yes ndavanga probleme probleme kuri telefone house house probleme ewa yaje yirukaga kabisa niba yaragize ngo inzu yampiriyeho probleme probleme house yaraje usanga amazi yageze ahita anyerekera uburyo bigenza birarangira ku kaboro ntabwo nzakibagirwa niko kambayeho muri Amerika nkigera wow so don't worry uri wese umuzanya hano kuri antenne za Matalu TV show yakubwira icyo yahuye nacyo yakubwira agashya yahuye nako ntago akona kawe nanjye mfite akanjye n'undi afite ake niko byatugendekeye muri wese niko byagenze so bwa nyuma tutaracomukora antene zacu ndagira ngo abakunzi ba Matalu TV show aho muherereye ku migabane itandukanye ndavuga Afrika US Canada Asia Europe aho muri hose bantu bacu badusharinze bakoze share ahantu hatandukanye ku nshuti abavandimwe big up coup de chapeau kandi imana ibahe umugisha aho muri hose turabakunda cyane yuko kuri uyu munsi mbere ko ducomokora turagira ngo tubabwire ngo happy new year 2021 guys tubatezeho byinshi mugume mudushyigikire turiho kugira ngo tujye tubazanira ibiganiro byubaka societe birimo education sport music n'ibindi kudushyigikira bifite akamaro ariko natwe nanone ibyo tubazanira bibafitiye akamaro mureke rero dukorere hamwe kandi mudufashe nakagaruka kandi tubijeje yuko turi bujye tubakora video ngufi zitazajya zibarambira kandi zirimo ubutumwa buryoshye tutarasoza kore cheers kandi uhita ushyiraho umunwa uce umusa cyangwa se ndagira ngo umari nyota twinjira mu mwaka wa 2021 tugira ngo uyu nguyu tujya kusoza turase nta cyaka dufite kandi ndizera ko uko utadutengushye nitugukenera uzagaruka kudesha poro kandi uri umuntu w'umugabo uri umukapo uri umuntu w'ingenzi kuri twebwe kandi natwe tuzakuremera igihe uzabishakira cheers rero tunacomukora umwaka mushya muhire dream big and be positive kuri Matalu TV show